Abanyarwanda twicariye bombe, twige kuyitegura. Mu Rwanda hari ubugome bukabije ubutegetsi bukorera abaturage. Hari ukubashonjesha, hari inzara n'ubukene, hari ubwoba, hari uburakari, hari ibikorwa byinshi bitesha agaciro kiremwa muntu. Ibyo byose birahagije gukora bombe yaturikana abanyarwanda igihe icyo ari cyo cyose. Kugira ngo abanyarwanda babashe kwizibukira andi mahano, ni ngombwa ko bagira ubuhanga n'ubwitonzi bihagije byo gutegura iriya bombe mbere y'uko iturika. Abategetsi na rubanda nibareke kubeshyana ko urukundo ari rwose, ko ibintu byose ari shyashya. Hagomba kuba abagabo n'abagore bashirika ubwoba bakiyemeza kuvugisha ukuri ku bibera mu Rwanda. Umudamu witwa Mugwizivone yeretse abanyarwanda icyerekezo. Nibamwigane kandi bamusabire. Ese birashoboka ko mu Rwanda haba impinduka nyayo, nta mahano yongeye kuba, nta maraso yongeye kumeneka? Birashoboka rwose, mu gihe abanyarwanda bazareka Imana igakora ibitangaza mu mitima yabo, ibitangaza byo guhindukira ukuri n'impuhwe. Bizagombera ubutwari n'amasengesho. Mwirirwe kandi muramuke. Ndabyibuka twari duteraniye ahantu bita Idetmord mu Budage imyaka 25 irashize. Twari abahutu, abatutsi n'abazungu b'i Burayi ariko babaye mu Rwanda. Twarimo abihaye Imana, abapadiri, abapastori n'abarayiki. Twamaze icyumweru dusenga, dusabana. Ariko ku munsi wa nyuma habaye ikintu gisa n'igitangaza. Abatutsi baturutse mu Rwanda, bamwe bari n'inshuti zacu twari dutuye tuziranye, batubwiye inzira y'umusaraba banyuzemo muri jenoside. Babivuga ariko nta nzika, nta rwango wumvaga mu mitima yabo. Batubwiye ubugome bw'abakorewe hamwe n'ababo. Abahutu baraho, amarira atemba mu maso, bamwe bararira, abandi barapfukama bavuga bati, abatutsi muri hano rwose tubasabye imbabazi kubera ubugome bw'indengakamere abacu babakoreye. Abatutsi baraho bibagera ku mutima, maze bamwe barahaguruka baza guhoza no guhobera abo bahutu, bababwira bati, uwo mubabaro wanyu no kudusaba imbabazi bitugeze ku mutima. Bati rwose imitima yacu turumva iruhutse. Bati byongeye kandi abatutsi natwe twagombye gusaba imbabazi abahutu. Bati turasaba imbabazi kubera amabi n'amarorerwa abacu babakoreye mu mateka y'igihugu cyacu. Abazungu baraho baratangara, bati mu bwa mbere twumvise amagambo nk'aya ngaya mu Banyarwanda. Bati nyamara natwe turasaba imbabazi kubera ko amahano aba mu Rwanda ku ruhande rumwe turi nyirabayazana. Bati rwose turasaba imbabazi kubera ko ibihugu byacu byatereranye Abanyarwanda mu bihe bikomeye by'amateka yabo. Ibyo birangiye turicara turaceceka. Hashize akanya hari umuntu uhagurutse aravuga ati, ibi ngibi bibaye hano ni igitangaza Imana idukoreye. Ati rwose twagombye kubishyira mu nyandiko tugashishikariza Abanyarwanda bene wacu kunamira akababaro ka buri wese, guhagarara mu cyuho no gusaba imbabazi. Iyo nyandiko twayise Confession de Detmord naho ngaho twari duteraniye. Mufite kuyisanga mu ndimi nyinshi ku rubuga rwayo confessiondedetmord.com. Mu bantu basinye iriya Confession y'Idetmord, bamwe baratabarutse. Murambasabira ngo Imana ibahe iruhuko mu bayo. Igisohoka mu mpera z'umwaka w'1996 yakiriwe ku buryo butandukanye mu bahutu, mu batutsi no mu banyamahanga. Ubwo bamwe bayishimaga bati niyo nzira nyakuri u Rwanda rwagombye kunyura, abandi barayirwanyaga, harimo abapadiri n'abasenyeri bamwe. Hari n'abambwiye ngo kuri Radio Rwanda icyo gihe batangaje Confession y'abahutu, iy'abatutsi barayihorera. Rwose ndemera ko iriya Confession y'Idetmord ifite kubera Abanyarwanda inganzo y'ubwiyunge.
bakava mu kangaratete ko guhora bitana ba mwana imbere y'amahano yabaye mu Rwanda. Wigira ubwoba bwo gutega amatwi akababaro kundi maze ureke kakugere ku mutima. Nawe kandi wigira ubwoba bwo kuvuga akababaro kawe nta rwango nta nzika. Wigira ubwoba bwo gusaba imbabazi abo wakomerekeje. Niba kandi abo bakomerekeje baritabye Imana kandi ukaba ubana n'abantu bagifite ibikomere ku mutima, wigira ubwoba bwo guhagarara mu cyuho no gusaba imbabazi. Wowe undeba kuri iyi video muri aka kanya, ndakwinginze ngo wohereze iyi video ku Banyarwanda bose uzi. Ntukike ko ari amafaranga za views nshaka, dore ko amafaranga yaca ibintu muri iki gihe. Ahubwo ndashaka ko Abanyarwanda twese twashyira imitwe hamwe, tugashaka uko twahurira mu gacaca, maze iriya confession ikatubera inganzo twavomamo ibikoresho byo kubaka u Rwanda nyarwo no kwiyubaka ubwacu. Kubera ko uyu mwaka iriya confession izagira yubile y'imyaka 25, nzajya nza buri munsi duhurire kuri iyi channel bita Confession de Timorde kugira ngo duhanurane.